ngo abantu benshi bagwa mu mutego wo kwigiranya n'abandi. Wari kugizirikana ko buri wese ari ku rugendo rwe hano ku isi. Ni ryo jambo dutangiranye uyu munsi. Wanda ntabyo mwari munsi. Dusaba burya ngo umuntu ujya kwiyahura isomo rya nyuma yigisha no kutikunda kwiyanga. None ninde mugabo, ninde mugore, umusore cyangwa se umukobwa udakeneye kumva amagambo y'uyu munsi, ninde muntu ukeneye kwirengagiza aya magambo. N'amagambo akuye mu gitabo cyitwa ngo byose birahagije nonaha. Kwiga kwikunda ukundi uyu munsi ni ryo sina. Umwanditsi bamwita Valeri Bertinelli. N'amasomo arindwi, ugute wakwakira uwuriwe ndetse uwuriwe akakubyarira inyungu kurusha uko aguca intege. Ntibakubwiye ngo uri mubi se cyangwa se ngo uri umuntu mubi. Ibyo nta muntu watabibwiye. Nawe ushobora kuba ubikeka bakaba barakubwiye ngo uri mu basore b'abakene umunyamwaku. Ahubwo munongereho n'abanyamahirwe. Reka byose tubyibagirwe twige kwikunda. Turabikora gute rero? Uretse gato ikaze. Ubu buryo ubuzima tubamo buragoye kandi uko bugenda bucya burushaho gukomera no kuba amayobera akazi. Iyo ucunze nabi ntumenye iyo watakariye, umva amasomo y'ingenzi rero twungukira mu kiganiro agatabo. Amasomo yakufasha mu buzima. Ngo uyu munsi hagarika kujya wigiranye n'abandi guhera uyu munsi. Ni ukuvuga ngo uyu ni umutego abantu benshi bagwamo. Ngo ariko burya buri wese hano ku isi ari ku rugendo rwe. Uzabyibuke. Ntabwo uko undi abayeho yagakwiye kutujagaraza cyangwa se kukujagaraza no kugutesha umutwe. Buri wese ari mu cyerekezo cye, sibyo? Ngo kwigiranye n'abandi burya nta kindi bizana uretse kumva utishimye ndetse ukumva udahagije. Ariyo mpamvu ngo mu by'ukuri twagakwiye kwibanda ahubwo ku rugendo rwacu kandi tukishimira ibyo tugenda tugeraho. N'amagambo ari mu gitabo ngo ntacyo bitwaye kuba hari ibyo udakora neza. Benshi bazakunenga kubw'intege nkeya zawe, ariko ngo ibanga twese duhishwa tutabona ni ukuntu buri wese kuri iyi si afite ibyamunaniye. Bamwe baguseka nabo bashyiremo, bafite ibintu byabananiye gukora ndetse no kugenza neza. Kutemera amakosa ni igisitaza ku muntu ukeneye kwiyakira. Ni ku gitabo kivuga ngo burya emera amakosa yawe kandi wibuke iki kintu buri gihe. Ayo makosa ukora yatuma uba uwihariye kandi ukaba udasanzwe. Ngo igihe wakosa amakosa ujye wibabarira, kuko burya ngo buri wese arakosa. Ibabarire nyuma wikomereze. Kuguma muhashize wicuza nta kintu bigukorera uretse kugushyira hasi, nta ntambwe utera. Noneho ngo ikindi iga gukunda umubiri wawe. Ngo akenshi dukubitwa umutego cyangwa se dutegwa umutego biturutse ku mashusho y'ubwiza ubundi atanahari twese twigiranye nayo twifuza kubayo. Ibi bintu bituma dutakara ntitwibuke kwikunda nk'uko byagakwiye kuba bimeze ubundi. Ariko burya ngo ni ingenzi cyane kuzirikana ko uko uri kose uri mwiza kandi kunda uwo umubiri wawe mu buryo bwose uri. Kunda umubiri wawe uko ugaragara uko uri kose. Reka nkwereke urugero. Ko muvuga ngo abakobwa babi babaho, ese bariya abakobwa babi mu gihe cyo gushaka bajya he? Ko babona abagabo? Ninde mugabo wigeze ubona ashaka umugore atakunda iy'ubwiza bwe? Wenda hazamo n'amafaranga, ariko se bajya he? Ngo iteka ntukabarire agaciro kawe n'ubwiza bwawe mu kuntu ugaragara gusa. Uko ugaragara ni agace gato cyane ugereranyije n'uburi we wanyawe. Ni ku gitabo kivuga. Reka nkwereke, shakira ubwiza bwawe mu bintu bizima nk'impano ufite, ibyo ukunda gukora ndetse n'imibanire yawe n'abandi. Ese ubona bariya bose bagukunda? Ntabwo wababura mu buzima. Ni uko uri mwiza mu by'ukuri nuko ufite ibintu bagukundira. Iki ni ikiganiro agatabo, abantu umarana umwanya nabo. Burya abantu mwirirwana bagira ngo bahurira cyane neza n'agaciro wihereza. Jya wizengurutsa na ba bantu bagutera inkunga kandi batuma wiyumva neza. Isomo rya karindwi, burya ngo uziteho niba uzi ubwenge muri ubu buzima. Gukora bya bintu mu by'ukuri bituma wiyumva neza, haba mu buryo bw'imitekerereze ndetse no mu buryo ugaragara. Jya neza, usinzire bihagije kandi ukore siporo iminota mike buri munsi, niba uri iminota 20. Ibi bintu bizatuma wiyumva neza kandi urukundo wikunda ngo rwiyongere. Ngo twese dukwiriye urukundo no kwemerwa. Ntugatinye na rimwe kwishyigikira na rimwe. Yari amasomo arindwi yagufasha kwikunda uko bikwiye.
Nyuma y'ibyo ikiganiro cy'agatabo nakagaruka. Reka tuzasubira ubutaha. Wifuza kutajya ucikwa n'ibiganiro bya Tire Montagne Rwanda, reba mu TV video ukanda hano ahantu subscribe. Nibwo buryo uzajya ubasha kudushyikiramo kandi ubundi ukazajya ubona ubutumwa kuko dushyizeho video nshyashya. Nitwe Sobanukirwa, uzanshimira ubutaha. Naho ubutaha.